Bahaye ikaze ku makuru yacu iyo y'amasaha, reka tumve n'amagambo ya General Mabunda. Congo cyangwa guverinoma ya Congo yohereje undi mu general i Goma ushinzwe igisirikare cya hariya i Goma 44e region militaire, yamuzanye kugira ngo bafatanye na ushinzwe operations z'intambara aho ngaho kugira ngo bahane ibitekerezo kuri iyi ntambara, barwane hamwe. Icyo yatangarije ku kibuga cy'indege akihagera, yavuze ko kugira ngo iyi ntambara irangire, kugira ngo iyi ntambara bayirwane neza, abaturage bagomba kuba bari ku ruhande rwabo, kuko abaturage nibo babona aho adui yanyuze. Abaturage kenshi nibo bacumbikira bamwe na bamwe mu nyeshyamba. So bisaba ko abaturage baba ku ruhande rwabo kugira ngo umwanzi babashe kumurangiza. Ariko nyuma y'iyo uyo kugera ku kibuga cy'indege cyangwa kugera i Goma k'uwo mu generale witwa Mabunda, ubundi Mabunda ni Lingala, ni Lingala cyangwa icyo bisobanura mu kindi kirimi y'Igiswahili twavuga ko ari imirwano, ari imirwano, ari imirwano. Donc ni umuntu urwana, urwana cyane. Ntago tuzi neza amateka y'uyu mugabo, ntago tuzi impamvu bamwise Mabunda, ariko nuko nguko bimeze. Yewe nimukurikirane icyo M23 yasabye muri nyuma y'uko uyu Mabunda agera i Goma. Bari kuvuga ngo habayeho imishikirano, byagenda gute ibintu bashize ku murongo w'ibyigwa, habayeho imishikirano nabyo mubikurikirane, mumve ukuntu ibyo bintu bimeze. Mutere comment, mumbwire ko mu gihugu cyigenga hari igihugu basaba icyo kintu bikemerwa koko, atari gusaba ibintu bidashoboka, atari kunaniza abandi. Uyu munsi mbonye impamvu Tshisekedi byamunaniye gukorana imishikirano na M23, kuko ibintu basabye ntabwo bishoboka mu gihugu kigenga. La population de la province du Nord Kivu est appelée à beaucoup de collaboration avec l'armée régulière pour la réussite des opérations militaires en cours dans la province. Cette recommandation est du nouveau commandant de la 34e région militaire, le général-major Chora Mabundani, qui est arrivé à Goma ce mercredi 31 janvier 2024 pour prendre les commandements de la région militaire. Je bénis le Seigneur pour mon séjour ici, la confiance que le chef a placée à ma personne pour que je puisse travailler dans ces contrées. Je suis sous le commandement du coordonnateur des opérations. Nous pensons clairement que nous allons s'y mettre conformément aux instructions du coordonnateur des opérations ici et que nous puissions faire notre part dans notre secteur, celui de la 34e région militaire. Que la population sache que sans elle, nous ne pouvons pas réussir les opérations ici. Mener des opérations avec une population qui vous est favorable donne déjà de l'espoir pour une victoire. Nous comptons sur cette population et nous sommes là pour elle et elle doit aussi être là pour nous pour que nous puissions faire un bon travail ici. À l'aéroport international de Goma, le nouveau commandant a été accueilli par l'état-major de la région militaire, le commandant de la force navale et d'autres commandants des grandes unités. Rappelons-les, il remplace à ses postes le général-major Bruno Pezo, rappelé à Kinshasa. Imishyikirano kuyisaba ku ruhande rwa Gisegati, njye ntekereza ko byaba byiza ku mpande zombi, kuko burya ntabwo dushyigikiye ko amaraso ameneka, ntawe dushaka kwapfa kwahasiga ubuzima, ariko iyo bibaye ngombwa niyo mpamvu M23 yahagurutse, niyo mpamvu twahagurutse tugashyigikira abavandimwe. Ariko niba bemeye bakaca bugufi, nibemere nyine, natwe nicyo dushaka, icyo tubasaba bagikore, nibagikora natwe ntabwo turi bukomeze kurwana.
ariko biriya ni navuga nti ni nyamatakira ngoye kuri analyse zanje amatakira ngoye kuko yari kubona ari gukubitwa ari kubona ntahasigaje hasigaje ho guhungira aratangira gasamba gasaba imishyikirano agasaba ibiganiro bya hato na hato byo kugira ngo intambara ibicecetse baba bari kwisuganya rero ku ruhande rwanjye navuga nti basaba imbabazi bitari bya nyirarubeshywa bikumvikana bakarambika intwaro zira koalisiyo zose buri wese umurundi agataha umutanzania agataha abasouth africa bagataha denoneho twebwe tugasigarana n'abakongomani nyirizina tukumvikana ibintu twabasabye batabikurikiza n'ubundi cyo twiyemeje tukagikora ntabwo twebwe twishaka kugira ngo duhagarare dushaka gusubira inyuma te n'ibyo badukoreje ubundi kubwa yasebya mwarabibonye ntabwo rero dukenete no gutakaza na santimetero imwe yo kugira ngo ni ibiganiro ngo tube dusubiye inyuma no urabona hariya aho bigeze umurundi yarakubiswe umutanzania yarakubitwa sadeke yakubitswe urumva re ntacyo asigaje cyo kuvuga abawazarendo barahahamuritse urumva afite pressure abaturage sinzi niba ejo bundi niba atarejo mwabonye enejo ku wa mbere abaturage bigoma bari kwigaragambya ikindi mwabonye urwandiko rwa communauté huturu bavuga bati rwose dushaka twakwemera tukarambika intwaro ati muri leta nta muhutu kigira fonction ntaki dore abatutsi badafunzwe nabo nta fonction kandi burya turahuje ngo amaherezo tuzanaturana urukumva yuko batangiye kubona yuko naho uruhande barimo baribeshye rero mu by'ukuri kuri njyewe navuga nti Tshisekedi impamvu ari gukora ashaka imishyikirano cyangwa se niba ari anabitekereza biri guterwa na pressure y'abari abantu kuko umurundi ntabwo azapfusha abari abantu bapfuye ejo bundi wayongere kwadivasinga usibye pressure ya gisirikare cyangwa pressure ya yuriya mukuru w'igihugu cyabo upfa kubashora mu ntambara badashaka badakeneye ntabwo wapfusha abari abasirikare ngo wongere ufate abandi bajya imbere niko kujya kwiyahura mu muriro uwureba niko kujya kwiyahura mu cumu rero mu by'ukuri nkaba mvuga nti ni pressure y'abaturage ni pressure y'abasirikare urumva bose bari gusiganira kwa advancing umuzarendo bari kumubwira naje imbere n'uhazi nawe akamubwira ati jya imbere nawe ni wowe uruguhembwa menshi urumva bagasa n'abasubiranamo ikindi strategy yabo nka kuriya nyine babivuze yabari gutsindwa barongera bakarasa bakica abaturage kugira ngo babisige mu ventro biriya uko babikora kose n'uri ntabwo yobekana ntabwo M23 ikeneye kwica umuturage ari ibikeneye aho iri hose abaturage irabafite ntabwo yajya kwica bisake kuko aho ifite niho hanini cyane rero nkaba mvuga nti nibahame hamwe impamvu ari gusaba imishyikirano buriya ari kubona yuko byaranga inzira zose bazifunze Minova bayifunze inzira ya Gicanga irafunze inzira ya Kibumbi irafunze ni ukuvuga ngo hasigariye ni Gisenyi n'amazi urumva rero ntabwo umuturage uri Goma ntabwo afite ikimutunga ntanda kimwe ntaho yaboneka imutunga bafite amashanyarazi adahagije bari batunzwe n'amakara ava iyo mu mashyamba ntabwo babona aho aca urumva ibi byo kurya nuko byavaga imasisi byavaga irucuro urumva nta kintu na kimwe bafite bangu udafite stoke ubu ngubu nawe ariyahura cyangwa se yambuka ajya mu Rwanda abimpunzi nk'abandi si kubera u Rwanda rwo ntabwo rwanga impunzi ruzabakira ntabwo rumeze nkabo urabona bo bameze nk'abari mu gafuka nta hantu bajya
niyo mpamvu bari gusaba imishyikirano njye uko mbibona no you good ya nivyo rero turi kugaruka kuri update zagiye zigarukwaho muri iminsi hariyo abarundi bari kwatikirira batazi icyo barwanira nabonye aho bari kubashyingura abapadiri be mu gihugu cyose baje bakabagabana kubasengera ntabwo babonye uko bajyana mu nsengero kuko ntibabona aho bakwirwa abarundi barashize izegedi ntabwo ari umuntu wo kunegosha nawe ahubwo sinzi igituma bazavuga ngo banegoce kuko amasezerano yakoranye n'abantu bose nta na rimwe yigezaga yubahiriza yakoze amasezerano na bagenzi be mbere y'uko fata manda ya mbere ngo baje Geneve kuja gushakisha umukandida umwe wa opposition batora nani Martin Fayulu cyage cya mbere mbere y'uko bahangana na Kabila bamaze kumutora ngo abone atari we batoye iwe na Kamere bahita biretire bavamo kandi bose batangaje bacishije itangazo hamwe ko ari Martin Fayulu ariwe batoye guhagararira opposition kera babaye lashe abavuyemo ngo barangize aja mu matora aratsindwa Kabila aratekinika muheza ubuyobozi ariko mu masezerano wumvishije nanga yarabivuze yabishize hanze byose niwe wari na perezida w'amatora niwe wari ukuriye amatora cya gihe ndetse yavuze ko mu masezerano bakoranye na Kabila kugira ngo bamuheze ubutegetsi hari harimo n'abaperezida b'ibihugu yavuze igihugu cya Misiri avuga igihugu cya South Africa avuga n'igihugu cya Kenya kuriya duze nani wavuyeho n'indaye Kenyatta avuga ko umubare bahaye none gukira aho reka mbanze gukuriraho naho Imana abashyitsi barekaramye ngo yaba bangamiye cyane reka mbe musohoye ariko nawe wari mumureka abeho nawe umutima umurye Abo yakoranye n'amasezerano bose yarabahindutse bitavuze kuko nimba yakubiswe uno munsi wa none akavuga ngo dukore imishyikirano ngo mwizere kuko wenda niyenda ashobora guhagarara ku mishyikirano akayubahiriza ntibishoboka ntibirimo bagomba kureba ku kahise ndekiwe nanibwo narivuze ati muri manda yiwe ya mbere babanje kuja Geneve niyo bagiye opposition yose kugira ngo bashyira itangazo hanze bose hamwe kuko ari wiyo guhagararira opposition yose bamaze gusohoka yugikana na Kamere ibo bonyine bava mu bandi iyo kera ni ubulashe bwa mbere bwa Kabila amaze gutsindwa Kabila yakoze imishyikirano nawe kugira ngo amuheze ubutegetsi amuha ubutegetsi ariko bakorana amasezerano ibyo bumvikanye byose arabisinyira ndetse hariho n'abatemu ba perezida b'ibindi bihugu ariko arasura kandi zose arabikandagira bigira zero aha ejo bundi avugana na M23 amwumvise shije imisi yamaze muri yamaze Kinshasa yakagombye kwikura misomo nubwo